Iki ni igihe Satani yateze udushyimbo dutukura. Ba Kristo bene data abanyamasengesho bavuga butumwa bashumba abayobozi, Satani yateze udushyimbo dutukura kugira ngo abameneshe ibanga, muvuge ngo mbese gukorera Imana byungutse iki, byunguye iki, muvuge ngo mbese gusenga bimaze iki. Hari abantu nagiye gusengera pastor ahamagara umuntu wambaye nabi, rwose ibyo nkubwira ni ukuri, akantu kangana umva umureba neza rwose yambaye ubusa, ubusa bugaragara, ni akantu kameze nk'agakanzu umuntu w'umubyeyi. Ati uyu mumama ati mwese mwagiye mu mukristo mwiza nk'uyu, mwagiye mu mukristo mwiza nk'uyu, amushima ko yambaye ubusa, wambaye neza uraberewe, ati mwagiye mu mwigira. Abagabo b'ibigoji bicaye aho ngaho noye kwita abantu b'abandi bigoji, abagabo bari aho ngaho n'abasore bicaye aho ngaho bakoma mu mashyi babonye amaguru y'uwo mugore. Niba pasi yavuga ati Imana yabahaye ubwiza kugira ngo mubwerekane, Imana yabaremye neza muri indabyo ku isi ibaha ubwiza kugira ngo mubwerekane. Ubwo biragusa ko niba uri umugore ufite amaguru meza urambara kerekana amaguru yawe neza, niba uri umugore ufite amabere meza urambara kame gasatu y'ibere rihagarare nkavoka mu gatuza nugenda rijye ryigira gutyo. Iyo nyigisho njye ndumvise umuntu ubyigisha uhari mu rusengero, hanyuma kubwira ati Imana yakugize neza, hagurutse umusore ufite amaderede wambaye impeta hano wambaye iyindi hano wambaye iyindi hano wambaye iyindi hano, mbese umeze nka Sakabaka. Ati mwagiye mu abastari nk'uyu muntu mu rusengero, mu rusengero. Abakristo ati oye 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 ha, ariko byarangije habaye intambara y'abakobwa nk'icumi basakuza bati mwe ejo wundi nawe umuntu yaho yapostinze korali y'abantu bambaye ubusa ngo iri kuririmba hano mu rusengero. Ya mu rusengero nyarwo se ruvuga Imana. Amazi si yayandi nukoga mpagaze urugamba rurakomeye Imana ntube kure yanjye. Oh, byari istoro rimwe nagiyemo pastoro ahagurutse umuntu. Sibyo? Ati dore uriya mwana, umwana aratambatamba mu rusengero. Ati uriya mwana ni uw'umugore wanjye. Ati uriya mwana nawe muri kubona yicaye hari atahagaruka gakobwa ati kare akana nako nakundi mugore wanjye. Kandi tuzi ko umugore wiwe ataba mu Rwanda. Yego. Abakristo bavuga katika jina la Yesu, baragwa ko mama ashya ati bidufite pastor kabisa. Ha? Sibyo? Hari ibyo namenye, ndakomeye kubyo namenye. Ha? Ibyo bihe nibiza nibigera. Byo kumfungira ibyo namenye. Yego. Ndi ready gufungwa. Ibyo bihe nibigera byo gupfira ibyo nizeye, ndi ready gupfa. Ibyo bihe nibigera hari n'ibindi ubuse wambwira ngo kukunyobora cyangwa kuko ungaburira cyangwa kuko ntunze ngo nimfate umugabo musezeranye n'undi mugabo mu rusengero. Wapi nakubwira nihamagara abantwari, ntabyo ndi bukore. Uravugisha ukuri. Ibyo ntabwo wambwira ngo nsezeranye umugabo ku mugabo, ntabwo nabikora. Ntiwanambwira nsezeranye umugore ku mugore. Nta mafaranga ariho ku isi wampa ngo mbikore. Nta n'inkoni wankubita ku isi ngo mbikore. Wakemera ugasubira imageragera pose. Nta n'umubabaro wambabaza kugira ngo mbikore. Ubwo nyine Imana yaba yafunguye urugi rwo kujya kubwiriza imbohe. Sawa? Apotre. Ejo nibakubuza kuvuga ku Bayuda muri Bibiliya, ejo bakakubuza kuvuga ko hari umuriro uzatwika abantu, uza donke umuriro Imana izahana abanyabyaha, uzabigenza gute? Ngese yego Apotre, kankubaza ikibazo. Ubu tuvugane urugero, hari umuriro ngo wavuzeho uri muri Bibiliya uvuga ngo umuntu nagukubita urushyi mu musaya umwe uhindura uwundi nawe akubitemo, uwemera nk'ukuri? Bazanye umuntu w'umusatanike na hano mu Rwanda yaje kuhabwiriza akora ibiterane simuvuze izina, ariko ahageze ageze muri iryo torero abwira abantu ati Imana yaratuba, avuga imbaraga z'Imana, avuga ubuntu bw'Imana, avuga imbabazi z'Imana. Nkubwije ukuri, yakoze igiterane cy'iminsi 14. Mu minsi 14 yari amaze kurongora abagore 15 b'abakristo, babagore b'intoranwa, babagore b'intoranwa, babandi bicara imbere bafite imodoka nziza basa neza bibyegera bya pasiteri, bajyaga kumureba kuri hoteli aho bamwishyura icyumba kiri VIP. Wumvise kiri VIP, kiri VIP.
tugendane kiri VIP ugiye kumureba wese amuhe amwangiza undamwangiza undamwangiza abagore noneho babaye beshi barasakuza unabibwiwe niki kuko nakire nange abagore batatu muri abo bavuyeyo umuntu abatera imiti wumvise umuntu abatera imiti abakoresha ibyaha bararyamana bararyamana ubwabo urabafata ka tujye gushaka umuntu uri mu mwuka w'Imana Basha bagore barwaniye imbere yanjye umwe aramwe ati ko winjiye mu cyumba cy'ukaryamana nawe ko waruzi ko ndi ku muryango nange ngo ninjira ansengere kucyo utambwiye undi bararwana ati wagicuje undi ati we ko wumvaga tubirimo kucyo utagiye undi ati komba ko tubino kucyo utagiye ni umupagani winjiye mu rusengero ariko baragiye babikojeje pasteri wabo aranga byarangita ninahaguruka musenya jyeweho ndi nyakamwe azankubita umuhini mu gahanga ninahaguruka nsenya ibyo bintu bafite imbaraga bazansubiza imageragere umwe bazansubiza imageragere ninahaguruka mvuga bazango n'ibyayongwe n'iby'inzara nihungabana kandi ntahungabana mfite nimaguruka mvuga ibyo bintu bamwe basangambanira abandi bandwanye urashaka nkora iki wiga umunteranya n'abantu cyewe nabwo mbwiriza ubutumwa bw'uko abantu bababariwe niba abantu barababariwe twaba turi kubwiriza icy'ubutumwa nurise niba mu minsi ya nyuma hazabaho indwara nyinshi uko izagiza bazajya badutera inshinge nihaza n'indi badutera inshinge ntabwo twazabivamo ye niyumvisha ko hari izo banteza covid wumvise nazo ndacyazisengera uro kuntera izindi aha ariko nibibitegeko akaje karemerwa numba rero ibyizo nkingo buriya mbere na mbere ya byose wazazibaza minisitiri w'ubuzima hanyuma umunsi nabonye minisitiri w'ubuzima bamukingiye urwo rushinge nabona abayobozi babakingiye nanjye ubwo nyoborwa nyine akareba umugabo umwe n'undi karamureba ariko rero bibiriva ko hazabaho ibyorezo byinshi n'indwara nyinshi muri ibyo byorezo byinshi n'indwara nyinshi ubwo hazabaho n'inkingo nyinshi yego ko nasenye ko rya dini se ritikingiza naryo barifunze ko twari kuzabwira abantu yuko turi aba Yehova noneho tuzavuga ngo iki ubwo rero reka mbabwire n'ugusenga itororo rigeze ku musozi uterera itororo ry'Imana rigeze ku musozi uterera wabiruhanya kandi iki ni igihe nyine kigoye nigero cyo gukomera ku Mana no kwikomeza ku Mana abantu bagasengera Imana nyine ibyo bikazagenda bibica mu kindi gusengera abayo reka mbasuhuze mbashimire inshuti tubana hano munsi kundi aho muherereye ku isi hose nk'ibisanzwe ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe Imana iguhe umugisha na utarayikora ntibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana na mahitamo atari mabi rwose kubana natwe hanyuma nsuhuje bari hano mu mujyi wa Kigali abarundi abari Bujumbura kunahangwa Cibitoke mu Ngagara mucarama mu Gihosha n'ahandi nibagiwe namwe ndabakunda cyane abarundi bo muri ku isi hose mugira amahoro hanyuma suje kandi abari hano muri Afrika aho igihugu cyose urereyemo umva ikinyarwanda ufunguye iki kiganiro nawe God bless you hanyuma reka nsuza abari mu ntara ya gatandatu ariyo diaspora turabakunda cyane yo mukurikiye ibintu byacu mu muduteye inkunga kandi ibintu ababyiza nibaza ko dukora ibintu bidafite icyo bitwaye rwose ndetse byungura societe hanyuma rero nubundi nkuko mubibona imbere za screen zanyu turi kumwe na Apotre Apotre wambaye neza cyane kabisa reka nereka abantu ko umeze neza nereka abantu ko Apotre ameze neza wabyihore Apotre wambaye neza uhere hasi kugera hejuru kabisa umwambaro wacu ntabwo ari oya wambaye nk'abakozi wambara neza insengero zifunze cyagureka wambaye nk'abakozi b'Imana Apotre wambaye agakote keza wajyanishije umwambaro w'umushumba umwambaro w'umushumba si ikote ariko n'ibyishimo by'umushumba si ibyo yariye ibyishimo by'umushumba ni ukwicara imbere y'intama none se bazi gukuye haryo nambaye neza abana ntazaho bari baraye nambaye neza ntazaho abana baraye nambaye neza ntazi niba abana bariye
nambaye neza intama zishwe n'uburondwe ntazaho ziriko nzishitwe sikuri umugizi wa nabi ariko mu bigaragara cyo n'icyaha bibaye ngombwa umuntu yakureza oya wambaye neza frame nambaye neza wambaye neza nambaye neza nambaye neza oya nibindi biraza kugenda neza kuko numvise leta bavuga ko ngo insengero ziri kugenda zuzuza ibisabwa bagomba kuzifungura ahubwo intama zabaho ziri mwegere apotre ibintu byongere bigende neza kandi nibaza ko apotre yanje we ntama yanje none se ko nakubuze wagiye hehe dore hashize igihe ushaka nkakura none se ko nakubuze wagiye hehe intama sha niyo ndirimbo turi kurima ngo intama ko maze igenzi ishaka nazibuze zagiye hehe ukazana ibintu ngo nambaye neza wakwereka ibiri imbere nambariyeho nagahinda n'umubaba nambaye neza nambariye ku gahinda n'umubaba oya umeze neza potro no ku isura rwose umuntu arabona ukeye nta kibazo kiriho ngewe nkurikije ibyo mbona oya nta kibazo bibira bago nubwo umuntu w'imbere ababara w'inyuma w'inyuma ngo ariko imbere turushaho gukomera gukomera tugomba kurushaho gukomera mu izina rya Yesu amen abazimana tuzakomera nitumara gukomera tuzakora iby'ubutware hari ibintu Imana yatuvuze umva satani umva dayimoni umva wambaraga zikuzimu umva wanduru umva dayimoni wamanitse amabafu usakuriza abantu b'Imana iracyabishoboye amen allo ndakumva papa Lita tanto ene holy God. Imana ndacyayifitiye icyizere. Ne troro haigi. Yesu nuwa mbere mu gukiza. Nuwa mbere mu gukora ibitangaza. Imana igiye kunkorera imibare. Kuko yanjye yarancanze muri ino minsi. Yesu afata utufi dutanu n'imigati itatu. Aramanyagura. Agaburira abantu ibihumbi bitandatu. Ibisigaye byuzura intonga 12 muri mate Yesu ni uwa mbere umva mada umva wa mugabo umva wa mukobwa imibare yaragucanze Yesu muri mate ni uwa mbere mwikora na buhanga mugige muri zane mu gihugu Kristo ni uwa mbere mu kirere hari ibinyenyeri hari inyenyeri nyinshi hari ukwezi hari izuba hari ibintu byinshi bora bigendana ntabwo biragongana Yesu atarategeka ko bigongana biracyagenda neza reka nkumenera ibanga muri medicine Yesu ni uwa mbere uramuzi impumyi yashira irivuze induru isakuza kwihumye Yesu acira amacandwa yavanga n'ibyondo akora umuti abatazi icyo Yesu agiye gukora bati dore agiye kumushinyagurira mwikora na buhanga ibyondo bikiza amaso rya Yesu reka mbabwize ukuri ahari kurira kwararira umuntu ejo mu gitondo impundu zikavuga Imana ishobora kuba iri gushyiraho inzira ku bantu b'Imana abandi bari kubara iminsi yo guseba kw'abantu b'Imana Imana iri gushyiraho inzira zo kubaka insengero zikomeye abandi bazi ko abapastoro bagiye kurangira abantu abandi bamwe bahindutse rubyogo bari kuvuza induru nyamara Imana ejo Imana yarambwiye ngo ibishwe bitanu biguri kutarimo nta gishwe na kimwe nticyapfa Imana itakemere bibiri irambwira muri Luka 12 ngo nimukiganyire ngo muzarye iki cyangwa muzambara iki ngo mbese igaburira inyoni zo mu kirere izananirwa kuzigaburira kutugaburira kandi turuta inyoni umva juti yanjye hari umugabo twasenganaga yari umukene akenya cyane areba mu kazu kabi ashonje babandi babona igihumbi bagashima Imana hanyuma umugore wagiye kubyara ntiyari azi ko ari bubyara impanga abyara impanga agiye kubyara yaratwite ntiyabimenya kuko burana bahora bisuzumisha buri munsi nabakire yego inshuti yanjye reka nkubwire agiye kubyara azi ko abyara umwana umwe w'umuhungu abyara impanga aho yakwishimiye ko abyaye impanga aragenda ararira afata amasengesho yifungira na mukumbara ati koko mana ubikoreye iki n'umwe simfite imye utwenda two kumwambika n'umwe simfite igikoma none babaye babiri ijwi riramuhamagara ngo ariko nagize nabi kuba naguhaye abana babiri b'abahungu umugabo ararira yongeye asinziriye ijwi riramubwira ngo noneho
nduwiteka imana yawe wari bwigera ubona intumbi y'inyoni inyoni yishwe n'inzara undati hoya ati nkuko utarigera ubona mu myaka 47 maze inyoni yishwe n'inzara ni nako abana bawe nzabakuza nduwiteka waguhaya abahungu nzabakuza reka mbwire ababyeyi bafite ubwo abanyeshuri batangiye imana izabigisha reka mbwire abantu bacitse intege imana izabaririra reka mbwire abashumba batangiye kwirukanka ibihugu bakwiriye imishwaro umva imana iteza ikibazo kugira ngo ikemure ikindi ya mana twabonye cyaje narakubonye mu bihe bikomeye narakubonye mu ngorane zikomeye narakubonye mu nduru rugamba rwahinanye nabonye uburyo wishyurira inzu nabonye uburyo ugabira yo data we ndacyagufitiye icyizere rota tanto enehori god in e lisa sai be in hol imana nimuyigirira icyizere imana irashoboye imana mukomeze muyigirira icyizere imana iteye ubwoba niba imana yaravuze ngo uzabaho satani nubwo wakwikuba inshuro ijana imana yacu ikurusha ubutwari nubwo wakwikuba inshuro ijana imana yacu ikurusha ubutwari oh ndakwibutse mana ya Aburahamu na Isaka igihe Hana yari afite agahinda wamuhaye umwana w'umuhungu umva nshuti yanjye birasaba ko abantu bagirira imana icyizere amazi si yayandi ni ukoga mpagaze urugamba rurakomeye mana ntube kure yanjye oh biragusaba kumva ijwi ry'Imana utishora aho utazabishobora biragusaba kumva ijwi ry'Imana udafata ibyemezo Imana itarimo biragusaba kumva ijwi ry'Imana kugira ngo utaza gushinga akabari warahoze ukorera Imana biragusaba kumva ijwi ry'Imana utaza kwihakana Yesu ukamena ibanga umva nshuti yanjye biriya bango Esawu Imana ivugana nawe Esawu ntiyamenya ko Imana yavuganye nawe ariko Yakobo yari yaramenye neza cyo Isaka yavuze kuri Esawu yakubagabura batari koko mukuru wanjye nzamukorera nzaba umugaragu wa mukuru wanjye umunsi umwe amutega udushyimbo umva Izayi iki ni igihe Satani yateze udushyimbo dutukura ba Kristo bene data abanyamasengesho bavuga butumwa abashumba abayobozi Satani yateze udushyimbo dutukura kugira ngo abameneshe ibanga muvuge ngo mbese gukorera Imana byungutse iki byunguye iki muvuge ngo mbese gusenga bimaze iki muvuge ngo mbese gukorera Imana biyunguye iki mbese kuba narubatse ibintu bigasenyuka Imana yaranyemesha umva reka nkubwire Imana irakwemera iranakwemera cyane Imana iragushyigikiye iranagushyigikiye cyane none si igetse Imana ibyagenze gute di hagarara igetse Imana huri igetse Imana ibyagenze gute reka nkubwire Yesu arasenga ati data iki gikombe kindenge arongera arasenga ati iki gikombe kindenge Imana ireba hirya ati kinywereho uri kunywera kubisharira gotomera cyane uri kunywera kubirura gotomera cyane ubuzima bwatangiye kurura mu rugo pole sana ihangane bibira bangu wahirwa uwihanganira ibimugerageza namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo tugiye gukorera ikamba ry'ubugingo iryisi ryaratujabutse tugiye gukorera ikamba rya kubihanganye kuko tugiye guca mu ruganda kandi reka nkubwire icyuma kugira ngo bagikoremo icyo bashaka bakinyuza mu muriro ndabona itorero riri mu muriro ndabona abakristo bari mu muriro ndabona abantu benshi bari mu muriro w'ibigeragezo ariko reka mbabwire nta gahora gahwanze ndahanura ko n'imvura yo ku bwa Nowa yahise ndahanura ko ejo hawe hazaba heza ndahanura ko nta kigeragezo kitarangira ubushomeri burarangira ukabwibagirwa inzara irarangira ukabwibagirwa amadeni urayishyura ukibagirwa reka ntangaze nka Elisa sa ngiye gutangaza ibidashoboka ibyo abantu bumva ko bidashoboka reka ntangaze mu izina rya Yesu ejo nk'iki gihe Imana izafungura kandi kazi ejo nk'iki gihe abana banyu bazajya kwiga ejo nk'iki gihe ivugabutumwa rizakomeza reka nkubwire ninde wahangara umugambi w'Imana ariko
wisakuza wizana urusaku wabaye Petero Yesu abati dore urugamba rurakomeye torero nimuze tujyegetse imani gusenga bageze igetse imani barasinzira Yesu araza ko ati munaniwe kubana nanjye masa kanya gato aragaruka arabakomanga igihe twagombaga gusenga twarasinziriye none nimujyeho mwumve birarura igihe twagombaga kuba maso twarasinziriye none nimureke tujyeho birarura igihe twagombaga kubaka insengero twarasinziriye none nimujyeho birarura igihe twagombaga kubaka ibibanza ubutaka butagihenda twarasinziriye none nimureke tujyeho birarura umugabo mbwanyagirwanwa nabandi akavangwa ratose wibuke zantaza babi zantumwa zivuye muri gereza marayika aje afungura inzugi bava muri gereza barangije bakora igiterane imbere ya gereza abarinzi ba gereza bikangwe basanga gereza ifunguye ngo umwe agiye kwitera inkota baramubwira ngo wikwigirira nabi natwe twese turahari umvira ijambo mushumba wikwigirira nabi reka nkubwirize nanjye ndahari umvira ijambo mu Kristo wikwigirira nabi nanjye ngomba gukizwa umvira ijambo wowe watangiye gusomana watangiye guheheta watangiye gusambana watangiye kunywa inzoga watangiye gutuka imana watangiye gukora ama wikwigirira neza natwe twese turahari menya imana yawe ahangaha ni mu gihe cya Gideyoni imana ibwira Gideyoni ngo ntabwo najyana narwanisha ikivunje manura abantu ku mugezi ngire gutemba kugeragereze itoro riri ku kagezi abanyamasengesho muri ku kagezi abapastoro bari mu kagezi abavuga butumwa muri ku kagezi umva igikwiriye rero rindi nyenyeri yawe itazima urugamba rurakome Isayi umeze neza cyane mu kiganiro meze neza ndumva utangiye na hallo ndakumva papa sikarabi ini ori gadi ni hai Imana ishimwe yeah. Apotre ndagushimiye kumurije abantu kandi koko gukomera bibirira navuga ngo mubwira abantu ibyururutse imitima ariko uyu munsi tujye kuganira ku bintu biriho hari icyorezo kimaze iminsi kiri kunugwanugwa ariko ikintu cyanteye ubwoba ni kimwe mu bintu byinshi biri hano hanze ikintu cyanteye ubwoba nabonye muri Amerika bavuga ko ngira ngo niyo nkuru iri ku gihe cyayikoze bavuga ko hemejwe urukingo rw'indwara y'ubushita kandi ikintu gikomeye bavuze ku rukingo bagiye kuruha ibihugu bya akarere u Rwanda ruherereyemo ngo no kuvuga ngo natwe ruratugeraho si ibyo byonyine iyo urebye abantu iki gihe ubona ko imiryango igenda isenyuka byagera ku donc imibanire imeze nabi byagera ku myizerere nabyo ubona biri kugenda binyeganyega satana agenda binyeganyeza apotre ubundi cyambere ubona itorero ryifate gute cyangwa se tugeze hehe mu mboni zawe niyumvisha yuko bibiliya yavuga ngo hazabaho indwara nyinshi yego Mateo 24 hazabaho ibyorezo hazabihuha by'intambara hazabibazo bitandukanye urukundo ruzakonja ishyanga rizatera irindi shyanga ubwami buzatera ubundi bwami yego bwami ibyo rero ni byorezo bivuga ko bizaza ibyorezo bizaza ariko icyo abantu bakwiriye kwibaza ntabwo izo nkuru nazisomye ntabwo ndabireba na mwanya mfite wo kubireba ariko sizo mfingo niba Amerika yazemeje yakagombye guhera ku banyamerika nibo beshi bazigerageje bahereye ku banyamerika kukibaza ihera mu bihugu Rwanda rurimo na Afurika aho rero ni bya bindi perezida yavuga ati kwa kunda jya bivuga ati umunyarwanda yubahwe cyangwa se Afurika yubahwe buriya nawo icyo namaze kubona ko nuko ibintu byose abantu bazajya bitonda ibintu byose abantu bazajya bitonda nurise niba mu minsi ya nyuma hazabaho indwara nyinshi uko izagiza bazajya badutera inshinge nihaza n'indi badutera inshinge ntabwo twazabivamo
yeni yumvisha ko hari izo banteza covid umvise nazo ndacyazisengera uro kuntera izindi aha ariko nibi bitegeko akaje karemerwa nukwemera numba rero ibyizo nkingo buriya mbere na mbere ya byose wazazibaza ministri w'ubuzima hanyuma umunsi nabonye ministri w'ubuzima bamukingiye urwo rushinge nabona abayobozi babakingiye nanjye ubwo nyoborwa nyina kareba umugabo umwe n'undi karamureba ariko rero bibiriva ko wazabaho ibyorezo byinshi n'indwara nyinshi muri ibyo byorezo byinshi n'indwara nyinshi ubwo hazabaho n'inkingo nyinshi yego kuna senye kujiga dini siri litikingiza najwo barifunze ko twari kuzabwira abantu yuko turaba Yehova noneho tuzavuga ngo iki ubwo rero reka mbabwire n'ugusenga itororo rigeze ku musozi uterera toro ry'Imana rigeze ku musozi uterera wabiruhanya kandi iki ni giye nyine kigoye nigero cyo gukomera ku Imana no kwikomeza ku Imana abantu bagasengera Imana nyine ibyo bikazagenda bibicama ikindi gusengera abayobozi kugira ngo abayobozi bajye bashishoza barebe nyine bibaze ngo niba icyorezo cyateye igikuru igikuru ni ugukingira abantu ese haramutse mu gihugu haramutse harimo inkende eshanu n'urugero ntanze mu gihugu haramutse harimo inkende eshanu zirwaye nakingira miliyoni mirongo itanu ziri mu gihugu nagura inkingo miliyoni mirongo itanu cyangwa nakemura ikibazo cy'izo nkende ekasha nakemura ikibazo cy'izo nkende hanyuma nkarinda abaturage shaye ibyo reka tujye tugira inshuti yanjye ubusa inkende izarwara badukingire imbogo irware badukingire imbwa zirware badukingire inka zirware badukingire ibyo bintu nyine urumva nyine biragoye niyo mpamvu nyine ibyo na ministeri y'ubuzima ntiyabyemera irabanza igashishoza ikareba ngo se ni ngombwa ngo se ni ngombwa naho rero uwacuruje uwakoze uwacuruje inkingo za covid akeneye kuzacuruza wenda izi nkende cyangwa akeneye no kuzacuruza izindi cyangwa ega ntiwabimenya isi yabaye diru bikomeye isi yabaye diru abantu bakura amadira atandukanye ushaka kuba wirirwa kuri kamera abandi hari harabirirwa mu nganda bakura umuti cyane bakora imiti kandi iyo ukora imiti ukora urumva hari ugukora imiti hari no gukora umuti gukora imiti rero no gukora umuti ni ibintu bibiri bitandukanye hari ugukora imiti ukayibika warangiza ugakora n'umuti gukora umuti ni uburyo bwo oya ibyo ni ibintu reka ibyo mbirekeraho niyumvisha yuko rero kuko hazabaho indwara nyinshi ubwo hazabaho n'inkingo nyinshi ariko ikizarwara cyose ntabwo bazajya bankingira imwe nzasenga bihagarare ibyo byorezo bihagarare ibindi leta nayo izajya bata abaturage bubahwe barindwe niyumvisha yuko rero ari uko ibintu bizagenda bigenda babireba ariko nyine itorero ry'urumva riri mu bihe bibi rigezaterera ariko nanu aho nanu ubwo twavuga urukingo se rureba umukristo ko rureba umuntu wese rureba umuntu wese kuko rureba umuntu wese ahubwo umuntu wese ku isi akwiriye gusinga kuba atari kuzi yuko koko bya bintu bavuga isi zashira ibintu bizagenda gute ega nta kintu kizaza kitarangire na covid yararangiye guma mu rugo irarangira niyumvisha yuko rero kandi ko kubamwira abatwara abandi barahari harabaye ntihakabe gero mfite inshingano zo gusingira ibyo byorezo ariko ntabwo ari jye wa mbere mu gutera inshinge sinanjye uteganya iby'inshinge ntabwo nize ibyabyo nibambwira ko ntacyo bitwaye nzanasenga mbaza Imana ese buriya Apotre wenda ntaragera ku cyorezo cya kabiri nacyo kiri hano hanze kiri kuvuza ubuhuha hanyuma Apotre uramutse usenze urabona umukozi w'Imana ugasenga tuvuge n'urugero nk'icyo cyorezo cy'ubushita ngo bw'inkende cyaje bakemeza urukingo ariko wowe ugasenga ukabona Imana ikakubwira ko bitari byo kurufata warufata wakumvira leta wakumvira Imana
ngo tuvuge n'urugero bibaye ngombwa ko hakingirwa wenda tuvuge nka covid urabona ko twagombaga gukingirwa none wowe nk'umukozi w'Imana Imana irakubwiti urwo rukingo wenda harurimo ibindi bintu tutazi Imana ikabiguhishurira hanyuma kandi uri mu gihugu wowe wakumvira leta cyangwa wakumvira Imana ege Imana hari ibyizambira nkanje hari n'ibyizampa nk'ubutumwa ikibazo impamvu abantu bafungwa bagahura n'ibibazo bakazira ibyo bahanuye nibazi gutandukanya ibya Imana yababwiye nibyo yababwiye ngo babwire rubanda sibyo izaye reka dira gatebe neza wakora iki ariko ako wakumvise nakumvise hari ibintu Imana izambira ngo weho yongwe mwana wanje mugaragu wanje natorani we Yakobo wa munyorogoto Isiraheli we ndakubwiye ngo wirinde If you need Janja, hari n'ibyizambira ngumva yongwe mugaragu wanje haguruka ndagutumye urangura urubwire rubanda nutaburira ubwoko bwanjye bugapfa bugashira nzakubaza impamvu naguhaye impano yo kuvuga aho rero irama n'imbaraga yo kwihanganira amapingu ime n'imbaraga tunajyana imageragere inyorohereza umubabaro inyorohereze n'uburoko ubwo ikindi ushaka apotre nuko ushaka kugira ngo mvuge ko nakumvira Imana cyangwa ko nakumvira leta ahubwo se wambarije icyo kibazo wazakibajije leta ukakibaza ngo leta haje nk'inkuru leta Imana ibabwiye ngo ntibakore ikintu bagikora cyangwa bagikora ibyo uzabibaze leta uzaje mu nteko nshinga amategeko ubaze inteko nshinga amategeko ngo mwize nk'itegeko Imana ikabwira ngo iryo tegeko siryo ni muri kureho wumvise iryo itegeko ryashyirwa mu bikorwa ariko hari igihe bakubaza bati Imana ni iyahehe Imana mwavuganye gute yabikubwiye gute Rega nkubwire leta hakora itegeko ntabwo hakora umwuka nimwumvise nagiye kuburana ngo yongwa ari aburanisha bibiliya umushinjacyaha yanteraga ingingo nkamutera umurongo wa bibiliya akongera kantera ingingo nkamutera umurongo wa bibiliya sibyo nzagusanga bitacamo rero manika amaboko ntibanyarwanda mumbabarire rwose mumbabarire ntabwo nari imbizi nsabye imbabazi sinzabisubira kandi ndababarirwa ibyo urashaka kunura mu mitego ngo nakumvira leta iyo mwantuye mirahagije nabanza ku ibyo nabyo nshubije uzaje kwibaza mu nteko nshinga amategeko cyangwa ministiri w'ubuzima cyakora iby'Imana imbujije gukora ibintu ntabwo nabikora sibyo ariko nanone ntabwo najya kubwira leta ngo Imana yambushije ngo Imana yambushije kujya mu muganda ngo Imana yambushije gukora ibi ngo Imana yarambujije kuko leta yambaza ati iyo Mana yakuvugije mwavuganiye he pasteur higaho rero nta gisobanuro gihari ufungirwa yuko wagandishije rubanda kandi n'icya gihanwa n'amategeko nasenga Imana ahubwo icyorezo kigahagarara kabiri nasengera leta umvise ministeri ibishinzwe ikabona ko atari byiza ikabyihorera ariko ministeri ibishinzwe yabishyize mu bikorwa ntabwo nayo by'abaturage kuko ministeri bifite mu nshingano Imana izambaza ibyaha byanjye ntizambaza ibyo ministeri yakoze ibyiza bibaza nyine umuyobozi wa ministeri Ntiwabibonye muri covid hari abavuga ko bati ntushyiraho agapfukamunwa Imana yarambujije ati Imana n'abantu nakumvira nde abandi wagiye ubibona bo ngira ngo nyine ni ya myumvire kwambara agapfukamunwa se byakubuza ijuru kwambara agapfukamunwa ntabwo byakubuza ijuru ahubwo bazakagumane bazashake nako ku maso kugira ngo batazajya bareba ngo bacumure nari nzi kuwambaye rinete ya fime adacumura kuko atabareba ariko buriya yambara fima ahubwo agenda heheta akajya azubika areba abantu b'abandi cyangwa afite umujinya niyumvisha yuko iyo ni imyumvire n'inyigisho iciriritse yigishwa ishingiye ku myizerere n'imyumvire ibyo simbyemera bambwiye kwambara agapfukamunwa nakambara kugira ngo nirinde hanyuma apotre hari ikindi cyorezo rero kiri hano hanze
nacyo kiri gikomeye cy'inyigisho zibwira abantu ko Yesu yabirangije ibintu yabirangije nabonye ku ma TikTok biruzuye kandi biri kwigishwa n'abanyamafaranga abantu biguterwa inkunga n'abantu bafite ubushobozi hanyuma urumva niba umuntu ari mu bibazo kandi baba banabyiza uburyo nyine babigusobanurira ukabyumva biragoye kubitaruka hanyuma bakigisha abantu ko Yesu yabirangije apotre ubundi zo nyigisho zemera nk'izukuri hanyuma cyakabiri ese ibintu Yesu yarangije n'ibyo atarangije nibi buriya rero abayobe bagira imbaraga buriya abantu 10 basohotse mu rusengero rwawe bayobye bakazana imyizere itari muri yo bibiliya bashobora kubaka urusengero muri 800 rwarabananiye cyane kuko buri wese azana ibyiwe nyine abayobe rero buri yubafasha ukabafunga ububongereye imbaraga bavuga ati ibintu koko biri mu Imana nakarengana yubafasha ukabakubita ubongereye imbaraga ikindi abayobe barasoma cyane kugira ngo kuko bazi ko bya bintu byabo mutabyemera mu birwanya barasoma cyane abayobe rero bazahuraho kuko hazaba hamadini meshi uzabona umunsi umwe pasteur abwiye hari idini ryadutse rikubwira ati haraho nzi hari igihugu nziririmo idini rikubwira ngo niba ukeneye hari umuntu uvuga ngo musenge uwiteka ngo mwiyambure ibibaremerera yego hari itorero ryigeze kwadukana mu gihugu bakora za garderobe bazishyiraho binjirira bavuga ngo mugomba gusenga Imana nta bibapfuna mwiyambura ibibaremerera wagera ku muryango ugakuramo ipataro ni kariso ni sutiye ni shurujipe ni jipo ukinjiramo ugasenga wumvise uwo mupasiteri yayobeye kuri uwo murongo ngo mwiyambura ibibaremerera nigeze kubona kuri interineti akaba ariko mu Bufaransa mu mujyi umwe kavuga ngo niba kanyweramwo couple z'abantu babiri kandi niba ugiye gusangira na sheri wawe muri ako kabari sinzi niba kagikora ariko byavugaga yuko ugomba kwinjira muri ako kabari wambaye ubusa na sheri wawe ejo bundi nawe umuntu yaho yapostinze korari y'abantu bambaye ubusa ngo iri kuririmba hano mu rusengero mu rusengero nyarwo se ruvuga imana nabibonye kuri YouTube sinabyitayeho cyane none ronka vuga ngo umuntu nawe naza akakubwira ngo Yesu gutahura umuntu kubwira ko Yesu yabirangije ukamwita umuyobe icyambere biragoye cyane kuko iryo jambo ngo Yesu yarangije byose umva ushobora kwiga iyo nyigisho ukagira masters na doctor iyo nyigisho barayiga bakagira masters na doctor inyigisho batarayirangiza kandi amagambo yose yo muri bibiri yerekana hafi ya yose yerekana ko Yesu yarangije byose yaje nk'igisubizo ko yaje akarangiza byose akarangiza byose ku musaraba ibyaha byacu niho yabibambana imivumo yacu niho yabibambana yego iya gusomera rero inzandiko za Paulo ziri mwayo magambo cyane cyane urwandiko rutazwi warwandise rw'abatesalonike nushobora kuvumbura kwinyigisha ari kuguha ifite ikibazo ifite ikibazo ntabwo wamuvumbura numwigisha wabyize cyane mitoloji yako yakomotse ku bantu babayobe yabayobe bashatse nyine bananiwe gukizwa bananiwe gukizwa burushya bashaka korohereza abantu ni inyigisho y'abantu badakeneye kujyana abantu mu ijuru kuko barakubwira ngo ijuru nire ijuru turirimo narindi ijuru ijuru ni ugusa neza ijuru ni ukubaho neza ijuru ni ukuba mu mudendezo Yesu ibintu byose yabikuye arabwe ati ku gusomera yubu 31:5 aho inshuti zayubu zasanze yubu babagabo b'ibigoryi bamangwe hakana Imana yawe wipfire mbese yubu gukiranuka kawe urabona hari icyo bimariye babwira yubu ko gukiranuka kuwe ntacyo bimari Imana bamwe ngo bibi byawe ntacyo byatwara Imana ntubona ko ye urumva rero umuntu kubwira ko bibi byawe ntacyo byatwara Imana kandi binyangiza society umuntu kubwira yuko kurongora ntacyo byagutwara yari story rimwe nagiyemo pastor ahagurutse umuntu sibyo
ati dore uriya mwana umwana aratamba tamba mu rusengero ati uriya mwana ni uw'umugore wanjye ati uriya mwana nawe muri kona yicaye hari atahagaruka gakobwa ati kare akana nako nakundi mugore wanjye kandi tuzi ko umugore wiwe ataba mu Rwanda yego abakristo bavuga ati katika jina la Yesu baragwa koma amashwi ati bidufite pastor kabisa ha harantu nagiye gusengera pastor ahamagara umuntu wambaye nabi rwose ibyo nkubwira n'ukuri akantu kangana umva umureba neza rwose yambaye ubusa ubusa bugaragara n'akantu kameze nk'agakanzu umuntu w'umubyeyi bati uyu mumama ati mwese mwagiye mu mukristo mwiza nk'uyu nagiye mu mukristo mwiza nk'uyu amushima ko yambaye ubusa wambaye neza uraberewe ati mwagiye mu mwigira aba abagabo bibigojwe baricaye aho ngaho naba noye kwita abantu babandi bigojwe abagabo bari aho ngaho n'abasore bicaye aho ngaho bakoma mu mashyi babo nyamaguru y'uwo mugore niba pasi yabati imana yabahaye ubwiza kugira ngo mubwerekane imana yabaremye neza murinda byo ku isi iba ubwiza kugira ngo mubwerekane ubwo biragusa ko niba uri umugore ufite amaguru meza urambara kerekana amaguru yawe neza niba uri umugore ufite amabere meza urambara kame gasatu yibere rihagarare nkavoka mu gatuza nugenda rijye ryigira gutyo reka reka iyo nyigisho gye ndumvise umuntu byigisha sibyo uhari mu rusengero hari mu rusengero hanyuma kubwira ati Imana yakugize neza ahagurutse umusore ufite amaderete wambaye impetano wambaye indiano wambaye indiano wambaye indiano mbese umeze nka sakabaka ati mwagiye mu abastari nk'uyu muntu mu rusengero mu rusengero abakristo ati oye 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 ha ariko byarangije habaye intambara y'abakobwa nk'icumi basakuza bati mwe ndu wa pasteli undati pasteli nishere undati pasteli nishere undati pasteli nishere ni mu gihugu cyo hanze sibyo byarangiye rero bibaye indu sibyo hari itorero rindi mu gihugu cyo hanze sibyo bazanye umuntu w'umusatanike na hano mu Rwanda yaje kuhabwiriza akora ibiterane simuvuze izina ariko ahageze ageze muri iryo torero abwira abantu ati Imana yaratuba avuga imbaraga z'Imana avuga ubuntu bw'Imana avuga imbabazi z'Imana nkubwije ukuri yakoze igiterane cy'iminsi 14 mu minsi 14 yari amaze kurongora abagore 15 b'abakristo babagore b'intoranwa babagore b'intoranwa babandi bicara imbere bafite imodoka nziza basa neza bibyegera bya pasteli bajyaga kumureba kuri hoteli aho bamwishyura icyumba kiri VIP wumvise kiri VIP kiri VIP tugendane kiri VIP ugiye kumureba wese amuhe amwangiza abagore noneho babaye benshi barasakuza unabibwiwe n'iki icyo gihugu nagikoreragamo kuko nakire nanjye abagore batatu muri abo bavuyeyo umuntu abatera imiti wumvise umuntu abatera imiti abakoresha ibyaha bararyamana bararyamana ubwabo urabafata reka tujye gushaka umuntu uri mu mwuka w'Imana baje abagore barwaniye imbere yanjye umwe aramwiye ati ko winjiye mu cyumba cy'iwe ukaryamana nawe ko wari uzi ko ndi ku muryango nanjye ngo ninjira ansengere kuki utambwiye undi bararwana ati wagicuje undi ati we ko wumvaga tubirimo kuki utagiye undi ati komba ko kutubi no kuki utagiye ni umupagani winjiye mu rusengero ariko baragiye babikojeje pasteri wabo aranga byarangiye iterane itorero rije mwinduru baterana n'amagerenade mu rusengero baterana za grenade mu rusengero ndabizi ibyo byabayeho ndetse hari n'abaza kubyibuka babizi aho ni ahantu hatandukanye nshuti yanjye niba umuntu yarubatse ubwami bwiwe akavuga ngo nta byaha biriho afite icyo ashaka kugeraho ninahaguruka musenya jyeweho ndi nyakamwe azankubita umuhini mu gahanga ninahaguruka nsenya ibyo bintu bafite imbaraga bazansubiza imageragere bazansubiza imageragere ninahaguruka mvuga bazango n'ibyayongwe n'iby'inzara nihungabana kandi nta hungabana mfite nimaguruka mvuga ibyo bintu bamwe basangambanira abandi bandwanye urashaka nkora iki wiga umunteranya n'abantu cyewe ntabwo mbwiriza ubutumwa bw'uko abantu bababariwe niba abantu barababariwe twaba turi kubwiriza icy'ubutumwa niba ngo ubutumwa nibumara buzabyirwa bari ku isi hose nicyo kimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu abari ku isi hose nibamara kumva ubutumwa bwiza reka nkubwire ngo impande izavuga itorero ritahe kuki impande itaravuga turacyabwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bihane
bavuga yuko ubutumwa bwiza ari ubwo rero n'ubuvuga imbabazi ntabwo ari ubuvuga icyaha ubuvuga icyaha baba bavuga ngo ni ubutumwa bw'iterabwoba bubuza abantu bwica umutekano w'abantu ubutumwa bwiza ni ububwira abantu ko gushaka abagore benshi nta kibazo kurongora abakobwa benshi nta kibazo kugira abakobwa bagusasira bafite imirongo myiza bafite imirongo bazi gusobanura kandi yanditse koko bafite inyigisho nziza baranasoma n'abakristo babo babakoresha amasomo ya mu gitondo inyigisho za mu gitondo usanga barabyize twebwe abacu ntibasoma bibiliya nabo kwirirwa mu magambo gusa bumva ubusutwa kuri za YouTube ntibazi gusoma bibiliya nimureke rero nibitaraza bizaza kandi ayo madini afite amafaranga abakristo babo barabasenga bubatse insengero zikomeye nta n'uwabafungira njyewe izanjye barazifunze none se niba bafuwe niba izanjye zifunze mbwira abantu ngo nibihane hanyuma izo ngizo nazo zibwira abantu ko bababariwe zikaba zifite amafaranga zarubatse ubwo se ndavuga nkandi cyakora ubwo wampaye kamera yawe reka nivugire kuri kamera na nivugire kuri the vibe hababaje iby'abandi naho jyewe ndi imbere ya kamera nshuti yanjye ubuntu inyigisho zikubwira ko nta cyaha zirimo zirimo ubuyobe inyigisho zikubwira ko Yesu yarangije byose zirimo ubuyobe izo nyigisho rero ariko kuburwanya ntabwo byoroshye kuko abatipe ibyo bakora babizi babizi hanyuma apotre hari ikindi kintu nacyo kiri gutrendinga hano hanze ubona kiri kugenda gikwirakwira noneho byo bameze nk'aba Yehova urana kuri aba Yehova bagenda binjira mu rugo rumwe bakabwiriza bakava mu rundi bakamwahurira mu muhanda akakubwiriza akaguha agatabo nabo ngo nuko bari gukora bo rero ikintu bari kwigisha ni iki bari kubwira abantu ko kujya gusengera mu rusengero ari ubuyobe kujya guterana ari ubuyobe ati bakavuga bati musengere mu rugo urusengero rwemewe ni mu rugo usengane n'abana bawe n'umugore donc ibintu byo kujya guterana mu rusengero sibyo apotre byo bivuga hiki ese ubundi wigezwe nawe ubyumva kujya gusengera mu rugo wego no guteranira mu rugo nuko abantu bubatse bubatse abakristo nk'ababo ntabwo abantu bakwiriye kubaka abakristo nk'ababo bakwiriye kubaka abakristo nk'abakristo kuko umushumba arapfa itorero rigasigara yego umushumba aragwa itorero rigasigara iyo abatwara batije abantu mu izina ryacu twareka kubwiriza bakareka no gusenga yego ariko hari umugabo waduhamagaye witwa Yesu yaduhaye misi yaratubwira ngo nitugende tubatize abantu mu izina rya Data twese n'iry'umwana n'umwuka wera nibamfungira urusengero rero ndababwira ko nubwo bafunze inzu yanjye cyangwa yanyu ariko muri abakristo ndanabarangira rero hariya ko hari abakristo nabaye mu bihugu by'amahanga abanyarwanda baramenyana iyo uhuye n'umunyarwanda mu mahanga uri umunyarwanda wumva ibyishimo kuko ubonye mwene wanyu ni nako uyu mukristo ahuye n'undi mukristo wumva ibyishimo yego nabwira abakristo kujya gusenga bakajya gusengera aho bafunguye yego nabwira abakristo kuba baba n'umukristo wa naka ariko bakaba umukristo wa naka abayobora ariko ari abakristo abo ni abantu bubatse abantu nka butike zabo bubatse amadini nka butike zabo none butike zarafunzwe ntibashaka ko abantu bajya gusenga abantu nibajye gusenga kuko ibyafunzwe ni insengero ntabwo ari amabutike y'abantu nimujya no gusenga aho musengera muzatanga ibya cumi n'amaturo ntabwo mutura umuntu mutura imana ntabwo mutura umuntu mutura imana ibyo ntabwo ari byo bajye bajya gusenga batange n'icya cumi n'amaturo n'abafite impano zo kuririmba bazajye mu makorari insengero zifunguye abakora amasuku bakora isuku abantu biyangaje mu bwami bw'imana Yesu yaravuze ngo bamwe batangiye mu gitondo yohereje abahinzi batangira saa kumi n'imwe saa tatu ashyiramo abandi saa cyenda na saa kumi hafi n'ebyiri ashyiramo abandi wagiye guhemba ahera ku banyuma ninde se mu rusengero urata ko yaguze ibati ninde waguhagurutse aho wicaye se ngo yaguze intebe uzajya ubatanga wicare n'inyuma abakubanjirije wicare imbere abakubanjirije muri iryo torero ni kwa Data
ntabwo gero naza n'ubusutwa nk'ubwo ngo mbwire abakristo ngo bazantegereze bantegereza hehe wonimba ndi guha amafaranga yo kubaka insengero zikenewe abantu bazongere gusenga ruko narwubase muri kunyumba abakristo banje bahore bore gusenga ku cyumweru imyumvire muyihindure bagomba guhindura imyumvire abantu ega niba n'abantu byarabananiye hari abandi bitanze bakubaka insengero nibubaka abubatswe insengero mwubahwe ariko nabwo ari uko mundu usha gukiranuka oya n'ubuntu mwagiriwe nanjye mfite ibyo nubatse muri kundeba kuri The Vibe. Okay, hanyuma apotre ukurikije rero ukuntu njyewe mu mboni zanjye mbibona ubona ko ibihe turimo umukristo ahari ku isi asa n'ugowe asa n'uremererewe kubera ko ukuntu mbona isi iri kugenda yubaka ibintu ni isi iri kugenda yubaka ibintu ariko bishobora kuba bisa n'ibitsikamira umukristo hanyuma apotre ko tutazi n'ibiri imbere ko tutazi ibindi biri gutegurwa wabonye ko ngo bibiliya yo guhindurwa byo byararangiye asigaye kuyimurika kuyizana apotre ntibishoboka ko ukurikije mu mboni zawe ntibishoboka ko abakristo cyangwa sitorero cyangwa abakozi b'imana mu bihe biri imbere uzajya uvuga ubutumwa ukabizira je niyumvisha yuko imyenda yose izakorwa n'inganda ntazayambara mbivuge muri ibyo ntabwo nzayambara kuba bibiliya bayihinduye niyanjye bayinyambuye kuba banyambuye iyanjye ibindimo nariye nabyo na byamvuyemo abana bawese jewe niyumvisha yuko hako mwebwe mu musobanura ibintu oya jewe niyumvisha jewe niyumvisha yuko bawe abo bazabyara ariko urashaka abantu bose baba marayika eh abayobe se nibande abayobe ubuyobe bwaturutse ubuyobe bwaturutse kubizera imana ubuyobe bwaturutse kubizera imana yego ha kubizera imana nuba ngo rero niba hari abantu bayobye bakavuga ngo barahinduye bibiliya niba yihindure ariko je sinzahinduka niba yihindure je mfite confidence sinzahinduka nta nubwo nzayibwiriza itorero nuko ngo abo tuzabyara ubuse nta bintu biriho bikunzwe mu gihugu n'ahandi ariko twebwe n'abana bacu tutabamo kubera yuko atari ibyacu ugomba kumenya kurobanura ibyawe ni ibihe yego he iby'abakristo ni ibihe iby'abapagani ni ibihe ubuse amadini yose wumva ku isi abwiriza ubutumwa hari nayo twavugaga ariko nge nzihitiramo nkiri umwana umwana aramuyoba kuki bahabaho umumineri umumineri ni umuntu ufite imyaka areberwa n'umwana ariko yarengeje 18 ariyobora afite uburenganzira bwiwe yihitiramo kuki ntahisemo gushinga akabari nkashinga church kuki ntahisemo kuba umukinnyi w'umupira nkashaka ibindi mfite ibyo nahisemo niyumvisha yuko rero nta kizabuza uwagambire guhindura bibira kuyihindura ariko yazahindura azayisome n'umugore we n'abana be cyangwa azayisome muri kanisa gihe ntabwo nzayibwiriza none se apotre tuvuge n'urugero rero reka ngo urugero rumwe rugufata urabona bimwe mu bintu bavuga ko bigomba kuva muri bibiliya bidasubirwaho ni ikintu cyose kivuga ku bayuda ndetse abayuda bo barekarama bavuga ko impamvu bakorewe genocide ari ukubera bagiye bangwa n'abantu bitewe n'imirongo iri muri bibiliya ibavugaho nabi kubagambaniye Yesu donc ngo bavuze ngo Yesu nibamwice ngo ayo maraso azaba barweho n'abazabakomokaho none apotre ubwo no ikindi kintu nabwo bavuga kizahinduka nukuba ubwira abantu ko hari umuriro w'iteka mwicare mubizi ngo umuriro urahari kandi uko niko kuri ku ijambo ry'Imana urahari apotre ejo nibakubuza kuvuga ku bayuda muri bibiliya ejo bakakubuza kuvuga ko hari umuriro uzatwika abantu uza donc umuriro Imana izahana abanyabyaha uzabigenza gute ngese yego nubwo nta uvuga urahari zababwira ko nuko nubwo nta uvuga uhari ariko urumva jise kandi utemerewe kubivuga shuti yanjye niyumvisha yuko niyumvisha yuko ibyo nibitari ibyo bizaza nibitari ibyo ni byoroshye ye bibiri ifite imirongo myinshi hari yorohereza abantu yego
yushaka kunywa inzoga rukubwira uzajya unywa gakeye ariko epfo akanakubwira gwinda yarakunani yego yushaka kunywa inzoga barakubwira uzajya unywa gakeye ariko hepfo akakubwira ngo inda yarakunani yego yushaka kumenya umenye impamvu Paulo yabibwiye Timoteo hanyuma hiyuguka yushaka kwangiza ku viyora umwana w'abantu umusomera muri Matayo ukamubwira ngo icyo umuntu agusaba umuhe kandi umuhe neza yego yushaka kwambura umuntu ideni uramubwira ngo umuntu nakuguriza ntuzamwishyuze nagusaba uzamuhe ni numwitera ariko nabwo ari icyo bisobanura nabwo ari icyo bisobanura ariko hari umurongo ubaga umuntu nagukubita urushyi mu musaya umwe nicyo kintu nashaka kukubaza uzahindukize n'uwundi ariko sindabo niwo bakubise urushyi mu musaya ngo atege n'uwundi bamukubite amwereka umusaya urimo umujinya n'uburakari n'uw'intare akamwira ati iby'ubukorokore ndabireka ndabanza nkumene niyumvisha yuko rero resitora zose ntabwo nzazirira sibyo hari ibyo namenye ndakomeye kubyo namenye ibyo bihe nibiza nibigera byo kumfungira ibyo namenye ndi ready gufungwa ibyo bihe nibigera byo gupfira ibyo nizeye ndi ready gupfa ibyo bihe nibigera hari nibindi ubuse wambwira ngo kuko wambwira ngo kukunyobora cyangwa kuko ungaburira cyangwa kuko ntunze ngo nimfate umugabo musezeranye n'undi mugabo mu rusengero wapi nakubwira nihamagara abantwari ntabyo ndi bukore uravugisha ukuri ibyo ntabwo wambwira ngo nsezeranye umugabo ku mugabo ntabwo nabikora ntiwanambwira nsezeranye umugore ku mugore nta mafaranga ariho ku isi wampa ngo mbikore nta n'inkoni wankubita ku isi ngo mbikore wakemera ugasubira imageragera po nta n'umubabaro wambabaza kugira ngo mbikore ubwo nyine imana yaba yafunguye urugi rwo kujya kubwiriza imbohe sawa hari ibintu utakura mu barokore kuko babihinduye ihame hari n'ibyo utabakangisha kuko bazi imana niyumvisha ibyo uzaza yigisha ibyaha n'ubundi abari mu mana batarimo neza bazababonye aho bajya kubyina yego uzaza senya bibiliya n'ubundi abatemera bibiliya bazamuyoboka yego uzaza bati umukristo afite uburenganzira bwo gushaka abagore barindwi n'ubundi babagabo b'ibigo bagenda bwobo birirwa batugushiriza abana n'abagore bazababonye aho bajya gukorera ibyaha yego uzaza babwira ati nta juru ririmo ati mugire gutya atahubwo uzaza abaha inzoga kwigaburo ryera abanywesha itabi abanywa itabi n'inzoga zababonye aho bajya kunywera yego icyo gihe rero ibyo bizubakwa nk'iby'abantu bananiranye cyangwa bananiwe twebwe twubatse ibintu bigoye yanzira ifunganye turi kunyuramo tujya mu ijuru agakiza ni ikiziriko kikuzirika wajya gusambana kakakubwira ngo nta murokore usambana wajya kwiba kakakubwira ngo reka kwiba watukana tumva uko uvuze icyo kiziriko rero cyabaye gupfa na guhambana ntabwo tuzakiyamo Apotre reka nkubaze ikibazo ubu tuvugane urugero hari umurongo wavuzeho uri muri bibiri uvuga ngo umuntu nagukubita urushyi mu musaya umwe uhindura uwundi nawe akubitemo uwemera nk'ukuri inde cyangwa n'ubu ntabwo ari icyo bivuga bivuga iki buriya hari amagambo yanditse muri bibiri abira yavuye mu giheburayo hari amagambo mu giheburayo yaburiwe inyito uko yitwa wumvise wenda nkubwire wenda hari inkuru za Eliya zivuga uburyo Eliya igisiga igikona cyamuzaniraga inyama n'umutsima ariko so ukurikije ubwenge bwawe igikona cyazana umutsima n'inyama uhaza umuntu w'umugabo cyabitwara gute se ntabwo ari icyo bisobanura ntibisobanura buri wa murongo ntuvuga ko ari ikiyo nticyazanaga iyo muri bibiri iyo mwiga muri teoloji ntabwo ari ikiyoni cyazanaga iki ni iki se ni ijambo ryabuze uburyo rihindurwa ariko si ikiyoni ngarukiye aho ngaho nk'uko bakubwira bati igitabo cy'abaheburayo cyayobewe uwacyanditse ariko nusoma abakorino ba mbere n'aba kabiri n'abagalatiya urasanga inyandiko ni Pawulo ariko habuze igihamya
ni nako mushobora kwandika inyandiko ariko ntuyisinye habuze sinya ya Paulo aho Paulo yashoje avuga ati yewe Paulo ndabahendukiye ndabandikiye abaheburayo cyangwa Paulo asoza cyangwa atangira banga guhamya hari amagambo ari muri Bibiliya uzashingiraho yasobanura uko ushaka cyangwa ubyumva ariko atari byo atari cyo bishatse gusobanura ariko usomye mu zindi Bibiliya nk'iz'Icyongereza n'iz'Igifaransa n'izindi ndimi z'amahanga usanga zo iryo jambo bararisobanuye Society Biblique yaho yaragiye isobanura iryo jambo rikumvikana nk'ubu muri muri bi nk'ubu wenda vuge rya jambo riri muri Ezekiyeli hariyo yavuze ngo uzagende ngufate noye kuyavuga ufate amaziranoke sibyo ngo uyacane uyateke iniye bino hano Bibiliya y'u Rwanda usanga ivuga cyakinyarwanda nyine kitaramaziranoke ariko Bibiliya yindi yo mu kindi gihugu nk'i Burundi usanga ivuga ibisheshe cyangwa samase yego n'urugero natangaga bivuga ngo rero ntabwo ari icyo bimwe na rimwe biba bishatse kuvuga umuntu nago kubita urushyi mu musaya umukubite nawe utege n'urunda gukubita umuntu nago kubita inyundo hano utege n'inda kwita oya ntabwo ari icyo bishatse kuvuga okay hanyuma apote turi kugana ku musozo rero mu bintu nakubwiye bishobora guhinduka muri Bibiliya tutazi tutaramenya neza ariko ibintu bivugwa ko bizahinduka kandi nyamara ibi bintu nibyo aba bantu baryama n'abahuje ibitsina bari kugenda bagira imbaraga mu isi zikomeye ku buryo wumva ukuntu isi ari hatari gutera inkunga imiryango itishoboye gufasha imfubyi ziri ku cyangwa mayibobo ziri ku muhanda ntibigikorwa ku rugero aba bantu baryama n'abahuje ibitsina bari gushyigikirwa sinzi niba ujye ubibona no apotre nibigera ku rwego aza kagusaba akakubwira ati njyewe nka pasiteri nshaka kunsezeranya hanyuma ukabyanga akakurega mu mategeko wendi ukaba wanabizira ubundi wumva wowe ubyumva gute wabwiri arakaririmbo bajya baririmba ngo bamuhaye jari yiyongereraho butamwana ngendo ibyo ni uguha satani jari satani ni ukwiha agasozi mukamwongera n'akandi kandi nako yihaye n'akafite watanye uvuga ngo barimo kugwira none se bazagwira batabyara ako bira bintu nabyo ni mu mugambi w'Imana kugwira kw'abantu nuko babyara muri yongwe havuye mw'abana batanu muri batanu banje hazavamo batanu mu buzukuru abavemo batanu abatinganyi baragwira gute batabya hari umutinganyi wateye undi nda ahubwo se buraje ndakubajije hari umutinganyi kuva ubutinganyi bwatangira hari umukobwa uryamana n'undi mukobwa akaba yarasamye barabyaye hari umugabo uryamana n'undi mugabo umwe akaba yarateye undi nda bakabara ntibari kugwira ahubwo bari gushira sibyo ntabwo twavuga ko bari kugwira ahubwo bari gushira kuko batabyara bari gushira ntibari kugwira icyo ni icya mbere icya kabiri iyo abantu bagomeye Imana imyaka yo kurama kwabo iragabanuka iba mike bafite ikibazo cy'uko batororoka bafite ikibazo cy'uko bakora icyaha Imana yanga urunuka imyaka yo kurama yabo igabanuka icya gatatu bafite induru inyuma y'abanyamasengesho n'itorero riri kubavugiriza induru na leta nyinshi zo ku isi cyane ubwo se urumva badakwiriye kwakira umwami Yesu none se abantu nk'abo bandaze ntasinziriye nkora ikiganiro kibavuga n'abandi kubasapotinga niyumvisha yuko umunyabyaha azarushaho kuba mubi n'umuntu mwiza azarushaho kuba mwiza ibyo byose nitubibona tuzarama turebe mu ijuru nayo ibyo rero kuvuga ngo yampa amafaranga nkamushyingira njye ntabwo ngurwa amafaranga ntabwo ndi igicuruzwa baguha
nta nubwo amafaranga ndingaruzwa muheto yayo umpa amafaranga nkoresha ibyo ushaka buriya mfite code mfite n'imyumvire utahindura kubijyanye n'agakiza na Yesu oya nabwo wambwira ngo urampa ibyo ngumwanda twavuza amazina ya Yesu twabatije abana basenze Imana Imana ibakuru ukwe buzuye umwuka wera twasezeranije ubukwe buri mu mwuka wera ntabwo twasezeranya ubwatashywe n'abazima hari ibindi ushaka nore ndumbwira ngo baza ngo banyica arasha uzi ibintu byashatse kunyica ni byinshi kubaho kw'inkoko ntabwo ari impuhwe z'agaca ibyashatse kunyica ni byinshi ubundi se nzatura nk'ibuye singibyo byose mo Kigali na rebero nzabisiga bikiri hari yagewe nzata kabisa ntabwo uro mfite ubwoba bw'abanyica mvuze ukuri oya ahubwo mfite ubwoba bw'Imana ndamutse nanze kuvuga yarampaye kuvuga ni byiza cyane ngira ngo mwabyumvishe ibyo Apotre yavuze kandi nibyo nanjye mpagaze mu ruhande rwe abantu niba batera ubwoba kuva bari gukora ibintu bitari mu ruhande rw'Imana Imana izabarangiza nibagende hanyuma umuntu wifuza rero kuvugisha Apotre kuri telefone basengane mugira inama ushaka kuba mushingira ariko bitari babandi twavuze ushaka ko ushaka kugurira abana amata ntabwo ntacyo bitwaye abashumba barabyemerewe nimero ye ni 0788541118 ku bantu batari mu Rwanda utangiza akamenyetso ko guteranya 2 5 0 7 8 5 1 1 1 8 ukabona Apotre Young. Apotre turagushimiye Imana igukomeze mu buntu bwayo hanyuma reka dusoze udusira imbere y'Imana. Nyagasani Imana iri mu ijuru turagushimiye ko mu bihe bigoye utanga imbaraga zikomeye. Mu bihe by'ubuyobe uhagurutse abanyembaraga bagasenya ubuyobe. Mu bihe itorero ririmo ni abantu bagomba gusenga bakabumwe uduhindura umwe. Mu bihe hari ibirangaza byinshi uha abantu kuba maso. Turagushimira ko intama zawe uziza amazina kandi nazo zirakuzi. Ikiruta byose zumva ijwi ryawe kandi umwungeri mwiza apfira intama ze. Ubwo upfira intama zawe witeguye no kuziha umugisha kumugisha abakwizera kumugisha ubwoko bwawe kumugisha abana bawe mu izina rya Yesu amen.